Urabona, reka mubwire rero, ngiye icyo nakwijeje ni kimwe do, wallahi njye ndashaka kugurira imodoka. Ubwo se ko mufite tuzi, ndabufite, ngiye imodoka nzayikugurira. Ngiye nta kibazo mfite cy'amahera. Ubu rero ngiye ikintu ndakwemereye, ngiye n'imodoka rwose ntuzi gutwara. Nta kibazo na kimwe mfite rwose. Rero naragaze, erega sinjya mbeshya njye. Ndabizi. Wallahi njye sinjya mbeshya. Buriya niba ari ikintu cya mbere cyo nirinze kugira ibintu kuva navuka. Bigoye. Nagushatse ahantu hose nakubuze, kumbe wicaye hano. Wanshakiraga igeze? Hano hari ikibazo kijya ngo ya matora iri kujojoba kuri airplane iri bwayandika kandi ko kiri mu cyumba cyawe. Ndagira kwa materi iri kujojoba icyumba cyanjye kirava mbimenye. Nose ubu cyaba cyaravuye ryari nkaba ntabizi? Nose ubu iyo matera yaranyagiwe n'iki? Gusa ubwo ngubwo ari njye nari ndakora ibibazo, icyumba cyawe kirava, ahubwo wowe nzi ko kitava ya matora yabaye, ahubwo wowe ngo tujye kwandika ya matora. Gusa nyandika ari cyo wamvuye hejuru. Ariko reka nkubwire dakwa, reka nkubwire, umbabarire utanzurire abadayimoni, ndakwinginze utanzurire abadayimoni. Arawe abadayimoni uri kujya wemera kuri uno mukobwa rero, uretse abadayimoni byonyine bagupfiriye mo imbere, urashaka abandi bo kumaza iki ko nawe ubwawe wabaye ubaye umudayimoni? Ni umudayimoni pe. Ndumiwe. Kereka kwiyemera, abo ufite barahagije. Dakwa, wambaye ukamba amahoro, wambaye ko nkunyizo wambaye amahoro. Ubusore rebye ubuntu ukomeza uku nguku, ndi umuntu wo gutanga nanjye ibintu mba nyirafite. Iki se musabye udafite? Ayo mahoro nayagira utara cya kimatora kiri kujojoba kuri iyi. Amahoro se yawe gusa uri gusaba amahoro yo mu mutima? Ayo mahoro se ngiye kubona nyafite na kiriya kimatora kirimo ririya. Aho reka nkubwire, kandi reka nkubwire, njye reka ubwo rutwe naruhombanya. Z'umutwangi baduka none aha ngaha. Voka niba na voka nziza. Umutwe. Voka nziza, ahubwo ni ikivuga ngo ni igihaza cyamereye ahantu ku ibuye cyahombanye uruhande rumwe, se wavuye hejuru. Mara ubyiga. Ndabyiga hose, mbyigaho iki? Aha. Ubyiga ukabikora. Kuva hejuru shishira imwihorere. Uriya mwana ejo bundi yagiye ahantu atera igare rimukubita hasi, ngira ngo niko kabazo yahise agira, ntugire ngo hari ikindi kibazo kindi. Nahise ubwo ngo matera yanjye yaba iri kujojoba se yaba yabaye, nahise ubwo ino zirava nawe ubundi se wagize ngo hari ikibazo kindi, igare nta kibazo ryari habe nabyo. Aha. Nari akabazo, ziriya ndagara z'umunyu utari kuzishyura, kubona turi bwabeho gute? Indagara? Ibyo wahaye uri kubona turi bwange gute? Uhaha indagara z'umunyu, nyakuvuna umuheto, indagara z'umunyu nawe kugira indagara z'umunyu ahantu aho mbaza ngo mbwira za nyama zashize ya nkoko. Kuva twamenyana nta nkoko yawe nzi. Ubu bagiye gukuraho ibati kweri hejuru y'indagara. Ubushize narahashye, urambwira ngo ugiye guhaha, ubura desi twikopesha indagara, none wanze kuzishyura. Ubu si kubura ukora turi bwabeho gute koko? Ubu si indagara z'umunyu kigakubamba mbona ukamva inyuma ko indagara z'umunyu zo zazageze hano zite? Ko bagiye kudukuriraho ibati kweri indagara z'umuntu kwe kwe, aho kubwira umushobora tugurize sensi obere niba twabaho kuko tumeze nabi. Uri kugenda. Byanyitse. Amafaranga afite. Ibi bintu ndi kubona ni ibiki? Kibwajije. Cyangwa ndumiwe. Aha. Kugira ngo ikintu sinakubwiye se ko agize ikibazo nyine ejo bundi yakubise agatwe hasi Ariko yawe. afite ikibazo cyo mu mutwe. Oya, yakubise agatwe hasi yawe, agatwe gashobora kuba karivanze. Eee. Uretse ibyo ngibyo. Ariko se ni ukomoka agira imana, ariko aka kantu ni agasamuzuri. Ntabwo nasohoka igipangu, ntabwo nateka amazi ngashirira, sinakogosha igihe usuri kwa ndi bwawe. Ngaho. Inzara iranyishe, mwe mwicaye mu gihugu mwega muri kumva nta kibazo mufite cy'inzara. Mbese byagenze gute ubundi? Hano hari ikibazo kimwe, nibyo reka tujye twishyuza ku ruhande, uwo mugaragaza tukajya kwandika moto. Matera. Kuko iyi matera Ese umusore. matera yabaye iki? Kuko iyi matera yagwabikishije icyo wayihoreye ubundi. Nuko te Arumiwe. Aha. Ariko iyo matera yagutwaye iki? Vayo juse, irakuvura mito, vayo juse. Sha, reka nkubwire. Reka nkubwire, wallahi njye nawe turaserera. Kwanika matera. Oya, ni umusazi yewe. Indagara z'umweru. Oya, reka nze kwanza, ntabwo ibi byarangira aha ngaha mwana. Hey, ariko noneho ubu nzagurira imodoka n'indagara z'umunyu zakunaniye kuzishyura. Usigaye wishyize umutekano muri ino karitsiye. Umutekano se wiki? Urashaka ndetse hano ngaho. Urashamura. Ako mukobwa, uba wifashe uta gahunda zawe zose, uzana uwo mutwe wawe hano ngaho, winjira cya gipangu, urazura ko manu inshuro zigera muri 5 hano ngaho uje kureba agashamu. Niwe nje kureba kandi ndamushaka, ntabwo ndiva hano namubonye. Nk'ubu igitekerezo iki? Ubwo se ubundi uraseka, useka ibi? Ah, shana wakurengera, najyana numve nimba hari ikintu kirimo, ariko ngo nzanarize nshyiramo ubwenge bwanjye, nsanga nta kintu kirimo. Ubwo rero uwaguseka aba akurenganyije. Ubu ngubu wifashe uraza hano hose uje kureba agashamu rwego byaba kukibona. Hey. Wamenya gute se ko arwaye ibyimba ku kibuno muhubu? Iki se umuntu tubana sindana numva ari kubiharuza, ari kubera bajyanye mu muganda. Ngaho da. Nk'ubu ngubu unyuze hariya ku cyumba cyiwe, nimba ari boxer kuri saa, ariko ni boxer kuri saa, bibaze yuko yari igiye kunshi nabuze ati kimene cyanjye, kimene cya boxer. Bogisi imeneka? Bogisi se imeneka gute uretse gukabya? Ibaze nyine nawe kugera kuri level kugira boxer imeneke, ntabwo uba warayimeshe, ntabwo uba woga, uri umunyamwanda we. Ibaze boxer iyo ugeze kuri ya level ikubita hasi igahita imeneka. Niko se? None nawe uje kumureba. Ese byashoboka bite? Gutyo nyine mbikubwiye. Ubu ngubu uri kumva ufite umwanya wo gutanga, ubundi ubona amubera agashami. Birakureba se kureba ababera? Ni birakureba? Gashobora kwe kwe. Waje ryari? Naje, umuhungu wawe yahamagaye ahangaha. Yanze ko winjira no mu nzu se? Kuvuga ngo ni gukomanga nk'aho bishyuza umutekano uko yari ari kumva. Hanze njye numvaga abantu bari kujujura, ntabwo nemereye ko ari bo ushaka kuguma aho ngaho. Indaya zaragowe, indaya zaragowe, zikora utuntu twazo zipoweye, ziziko zitanariye, umunsi ubu zapfuye ziri mu mahano. Indaya za Kokaranye gusa we, indaya uvuga ni izihe ziri aha ngaha? Iyo zivuga se? Ndakubwira ngo izo ndaya uri kuririmba ubu yiyumvisha kuza kuririmba kugeza ikibundi yabaye. Nta kintu cyabaye, ngende muri repetition mu kanya, hari ahantu turi bwajye gukora akantu ko kuririmba, buri muntu indirimbo ashaka, ari nene nahisemo iyi ngiyi. Nose uza kwiririmbira aha ngaha? Eh, aha ngaha niho nashakaga, numvaga hari akantu. Ubundi se kari ko naziririmba kukiryamye mu gitondo n'ubyo? Reka kunsakuriza rero, ndakubwira ngo kujya udiriki, ntabwo usanzwe uza kuririmbira aho ngaho cyangwa kurepeta kujya kwa no diriki, bahora uvuze kwa no diriki. None se urajya ndepetera hariya? Ntabwo byakunda, hano ngaha niho ujya ukumva bimeze neza. Muri izo ndirimbo nizo wazigutumye aha ngaha? Njyewe nazitumye, nazitumye hano. Kuri uwo mwanda witumye aho ngaho rero, ukomeza umuke ibyo byo kumva, ndakubunda guhomba. Ndaya zaragowe, sunyirukanye kandi nigendere, kandi nigendere. Indaya zaragowe, indaya zaragowe, indaya, indaya, murashaka iki? Zaragowe, indaya zaragowe, indaya zaragowe, indaya. Ariko se iki kizimu kintu cyo gikwiye? Uyu nguyu niwo turi gukorana nyine, niwo nshatse umuntu twakorana collabo, wowe wanze kuza, sinzi ibyo urimo, mpita nifatira uyu nguyu kandi ubwo. Urwibukiro nizere ko utazanyakaho imbone mbone twakorana akangaka ko kagati. Mbese muza gukora unani kuraba ku idirishya ryanjye? Ese ubundi idirishya rya watwaye idirishya ryawe ukaritereka hano karani batutagumana ngaho. Mbese mwavuye ngo ubundi murashaka iki? Imuri icyumba cyawe. Ubundi se icyo ndirimba yo muri kuririmba y'indaya mwashyize izindi ndirimbo mwaririmbye iz'Imana? Ese turirimba iyi izindi mana? Mubereka nkubwire. None se- Nsohotse kagufa. Usoko ujya wagumye mwaho. Nsohotse kagufa. Wagumye mwaho ngaho. Nakwereka nisoni, reka kuza kuririmba aho indaya yanjye, indaya yari niyo karaye. Ese ko randaye hari ubundi ufite icyo kibazo ni kumva? Ntabwo kuki uri kuziririmba icyo ubonye nije mu cyumba nura mukobwa utangiye kuririmba ngo indaya. Ese muri indaya? Indaya muramenye, indaya muramenye, indaya muramenye, indaya, indaya, indaya muramenye, indaya muramenye, indaya muramenye, indaya muramenye. Eshangu, eshangu, indaya zaragowe. Yereka mubwire zira bari abakozi bawe, ngewe ntizaruka ngaba bahari, ngende indaya mwana. Gusa ninjye wakwisize. Nyine ngende indaya. Mwabavuna mwese muce mwebwe. Ukanimuke da. Umva se si nkawe, reka nze nkwereke ikintu. Ubundi se ibyo nakubwiraga, turiya impamvu nyimazemo iminsi nyine nzi iwanyu. Ahantu harahindutse rero. Hano ntagushyira yahitaye. Ugiye kwizamura ahangaha? Aha. Wabaze umushinga mwiza cyane. Kuri ubu butaka bwabaye buke, iyo ugenda wubaka uzamura urahendukirwa cyane. Sibyo nababwiraga se? Babwira ngo nimumpe amafaranga nikorere. Oya. Rega buriya ko mufata miliyoni 20 mukazimpanga leta yaje, none se umwana ntabwo yazishyura se nimara kuyibona? Hepfo hari umuhanda, ruguru ahantu ahubwo waratinze. Rero none ikindi buriya ntugire ngo ni uko buriya ngiye nafashe umwanzuro kugira ngo mumpe amafaranga. Ariko iyo ndamuka mbishatse njye nakoresha yanjye gusa. Urumva, nakoresha yanjye gusa pe. None se ugira ngo nakirwa nkoresha amafaranga yanjye njyewe? Oya rwose, aya ni amahirwe. Uzi mfite nk'aha? Njyewe ndaba nta mafaranga nakwirimo ugiye gukora umushinga. Wa munye navuze ngo reka nkoreshe amafaranga. Barebana kakora ubugari bwirangije hakuno kabanye karoho k'ubugari. Akosuka ibi ni ibiki mwuka Imana? Akaroho k'ubugari se kageze hano gate? Wemeye nyamara ukariye umugabo nawe uwo ari we namara kugenda ushobora kuza wakari hakiri kare ugashaka uburyo ugahuta kataraho. Kureba nk'ibintu bari kuzana imbere y'abakire we. Ukameze neza. Byo mu buryo kubaka etaje turi kuzana ibintu bimeze gutya. Ujya kubaka etaje ejo turayiruka mu karima k'igikoni. Karima k'igikoni ubu ibyo nibyo uzanye mu bantu b'abakire nkatwe? Nibyo wahashye wahashye ibintu wahashye biriya. Nawe uriya mwihorere uyu mwana, mureke mwihorere. Anyihorera iki kandi byari ndi kubabwira ahubwo Ko turya iki? Biriya ni ibiki uri kuzana? Biriya ni ibintu byo kurya. Ngewe biriya ni ibintu narya njye umuntu ugiye kubaka etaje. Yo kubaka etaje? Kubaka etaje nyine. Dore turayiruka mu karima k'igikoni. Turi iki? Dore iki se nawe rero uri kureba? Ahubwo ubundi rata ibyo nakubwiraga ni niko bimeze. Mbese ni wa mwana mu bantu? Ubwo ngo none natoragura. Waramutoraguye? Oya, n'undi twahuriye mu Mbwira. bwiza ku isi mu bimene byayo bitadubura gutya. Waturutse ku kimanyu cy'isi. Nawe aturuka ku kindi cy'indwara. Naho ubundi ni Ugeze umusuzumisha se ngo barebe ko? Ntabwo kabura. Nawe ubundi ibyo twe twibereyemo ni ibyo, naho ibyo by'ibitsima ari kuzana se namenya ari ibiki? Uzamujyane kwa muganga rero. N'ubundi nibyo nari ngiye gukora buriya. Nagira ngo tubone tuvugane iby'uyu mushinga. Bite mbona uko mujyana. Utabona yuko byivanze tugiye kurya ubugari mu mwana kuri ahubwo nta sensi ufite ugura agasosi ko banze kudukopa karitsiye yose noneho hadehere. Umwana ari mukuri Messi yatetse bitamuhaye se? Ari mukuri, urabona yaba ari mukuri kuko buriya wowe nk'umugore. Ubu bagiye kumuha imboga n'ubugari wamuhaye ari buteke ngo tuzane. Imaze kujya gukaraba intoki turya ntabwo Wowe wariye se sha? Bategereje mbese rwanda kwitwara. Urarya ubugari bwonyine? Igendere Imana, igendere, reka nta kundi ubwo. Gashamo, iyo ugiye kubaka etaje ni uku nguku ubayeho? Twese. Ntabwo nari nzi ko uri umuntu w'imbwa bigeze aha rwose. Yewe. Gashamure n'imbwa. Yegura. Gashamure nguyu. Mubwire. Ni ikoba ahubwo ntabwo ari imbwa imwe Uravuga wowe uri ukuri. kugabanya agaciro k'umuntu bagumanye ari iyo mweru. Urimo aba mwana arwaye ahubwo ufite ikibazo. Kwakirwe. Oya, ariko umwana akubwiye nese aha naho bitagaragarira. Ngaho genda, genda, genda. Ubugari Reka manze njye muri kano, reka manze njye guhura n'umwana amakaruma agenda, tuzasubira. Hafi yanjye naramwenye, najyana no mugabo kuko nta yisigaye muri rugo. Ahubwo gashamo wowe urebe ko atari ufite, ngaho gerageza, ariko nawe ntabwo worohewe. Sha wowe, uretse sha. Nawe ntabwo worohewe gashamo, ngaho. Wacana. Nawe n'ibyanyu bitoroshye, reka mengi. Andebera ra, zo kwibaza imisoni imbere ya manager. Fata vuba, fata igitsina cyawe hano, jya vuba vuba. Tutakiguma mu muhanda. Urakadodo kubaka etaje. Urakaba ko ushobora kuza gukarya nijoro. Ntabwo biba byoroshye, ariko reka mubwire ko n'ukuntu wambaye birarenze n'umusumba. Si ibisanzwe, sinambara amakanzu. Kandi rero nk'iyo kanzu uba wambaye ukuntu ibireshya, ariko ni ndende, uzi ko uri kuyikandagira. Wabuze ko ari gukwiye nkareka ubwo burebure aho ngaho. Ewe, iki? Turasetse ibyo kwambara bagakora mu bintu by'ubukanga. Muri urugo haba amadayimoni, haba ibisaza.